Pasika nziza. Yego. Nk'uko babivuze nitwa Pastor Theophile RUGOMOKA. Maze icyumweru hano kirenga naguwe neza, nafashwe neza, nagaburiwe neza, nakarabye neza, naryamye neza. Umuyobozi wa chapelle yangiriye ikizere, ampa abantu bose, anyemerera kubonana n'ibyiciro byose, turavugana, turaganira, kandi twagiranye ibihe byiza. Nagiye mbwira umuryango ko mfashwe neza, barambwira ngo Imana ishimwe. Ndagira ngo mbashimire, Imana ibahe umugisha. Kandi ngize umugisha wo kubana namwe ku munsi mukuru ukomeye cyane, ndekereza ko uhatse iyindi yo mu myizerere ya Gikristo, ku munsi mukuru wa Pasika. Nzi ko mutangira twatangiranye intego yagutse, intego ngari iboneka mu gitabo cy'umuhanuzi Yesaya igice cya 53. Mu nyemerere twongere tuhasome, ntabwo ijambo ry'Imana turirambirwa. Yesaya 53 dusome kuva kuri 4 tugeze kuri 6. Nukuri intimba zacu nizo yishyizeho, imyoro yacu niyo yikoreye, ariko twebweho twamutekereje nk'uwakubiswe n'Imana, agacumitwa nayo, agahetamishwa n'imibabaro. Murongo wa 5, nyamara ibicumuro byacu nibyo yacumitiwe, yashenjaguriwe gukiranirwa kwacu, igihano kiduhesha amahoro cyari kuri we, kandi imibyimba ye niyadukirisha. Murongo wa 6, twese twayobye nk'intama zizimiye, twese twabaye intatane, Uwiteka amushyiraho gukiranirwa kwacu twese. Imana ishimwe. Ndeba aya magambo, ndabizi namwe kandi murabizi, Yesaya numwe mu bahanuzi bakuru, kandi umuhanuzi cyane wahishuriwe ibya Mesiya. Yabibonye kare, abibona bitaraza, abibona bitaraba, kandi arabitwandikira. Yesaya rero mu kubona, mu kwerekwa kare ibya Mesiya, yabonye ko mu gihe Mesiya azaza azishyiraho intimba z'abantu ndetse akikorera n'imibabaro yabo. Ariko Yesaya nanone abona ko abantu batazabimenya, nabyo yarabibonye. Abona ko bo bazamutekereza ukundi, niko byanditse, bo bazatekereza ko yakubiswe n'Imana, agacumitwa nayo, agahetamishwa n'imibabaro. Iki twita incomprehension, kudasobanukirwa, Yesaya nacyo yari yakibonye. Yego. Ariko ikiganiro tugiye kugirana twakoresheje Ikinyarwanda kugira ngo ducunguze uburyo umwete, tubone igihe gihagije, ariko indimi zose murazumva hano. Hano natekereje ndavuga tugiye gusobanura gatoya what Jesus Christ was doing when he was dying on the cross. Yes. What he was doing when he was dying on the cross. Voilà. Iki ni ikibazo nabonye mu bintu bya Yesaya. Yesaya yabonye ko Yesu azapfa ku musaraba, akaba arimo akora umurimo, nyamara abantu bazaba batari kumva, bakointerpreta ukundi kuntu. Nashatse gusubiza icyo kibazo. Niki Yesu yarimo akora?
Kuza kwa Yesu, iyo biga amasomo ya Bibiliya cyane bavuga Jésus est un sauveur éternel. Ntabwo Yesu yabaye umukiza cyagihe gusa. Yesu kuva kera muri plane y'Imana, muri muteganyamigambi ry'Imana, Yesu Kristo numukiza. Urwandiko rw'Abagalatiya ahubwo rwo ruvuga ko hari ibihe byari byaragenwe. Abagalatiya 4 umurongo wa 4. Reke naho tuwasome. Abagalatiya 4 umurongo wa 4 haranditse ngo maze igihe gikwiriye gisohoye, Imana yohereza umwana wayo wabyawe n'umugore kandi wavutse atwarwa n'amategeko, ngo acungure abatwarwa nayo, biduheshe guhinduka abana b'Imana. Mana ishimwe. Le temps convenable, le temps propice, igihe cyagenwe, igihe gikwiriye, Yesu araza. Sinshaka gutinda cyane, ariko iyi Pasika iri spiritual yahuriranye na Pasika isanzwe ya Kiyahudi. Yes. Tugomba kubyumva neza. Aya mateka yacu mu gihe twebwe turimo turaserebra Pâques ntagatifu Pasika ya Jésus Christ, ariko yahuriranye na Pasika y'Abayahudi. Hari fete ebyiri ziri parallel, imwe iri kubera ku ruhande n'indi iri kubera ku ruhande. Ndetse Yesu yabanje guserebra Pâques ya Kiyahudi hamwe n'abigishwa be, ariko arimo ayiserebra ababwira ko agiye gukoresha n'indi. Haleluya. Yego. Noneho uyu munsi mukuru wa Pasika wabaye wibutsaga Abisiraheli Pasika yo bakoreye mu Egiputa. Iyi Pasika bayiselebraga buri rugo, chaque famille irobanura umwana w'intama cyangwa se umwagazi w'ihene. Uyu umwagazi w'intama cyangwa se umwagazi w'ihene ntabwo ari ihene yose cyangwa intama yose barebaga. Hari tranche mu Balewi. Abalewi bari bagabanaga imirimo, byose tubiyita Abalewi, ariko Abalewi bari bafite imirimo itandukanye myinshi cyane. Hari icyiciro cy'Abalewi baba vétérinaire, des spécialistes vétérinaire. Nk'uko n'ubu dufite ba vétérinaire, iyo ugiye kubaga ugomba kuba vétérinaire hari kugira ngo arebe ubuziranenge bw'inyama ziza kuribwa. Noneho ababo bari aba spécialiste bo kumenya umwagazi w'intama udafite inenge cyangwa se umwagazi w'ihene udafite inenge, ushobora kuba incungu ariko idafite inenge. Ntabwo ari intama yose yazaga. Washoboraga gupresenta intama bakayanga, wapresenta indi bakayanga, wapresenta indi bakayanga, kugeza igihe uzanye umwagazi w'ihene cyangwa umwagazi w'intama. Abo ba vétérinaire b'Abalewi bareba bakawushima, bakavuga ngo uyu nta nenge ufite, puroto ushobora kuba incungu y'umuryango. Twajyanye noneho mu isi y'umwuka ibi byakorwaga fizikema, ariko mu isi y'umwuka, haleluya, sifa kwa Mungu. Twarabibonye ko Yohana mu gihe yerekwaga Yesu yaramurebye akora itangazo, aravuga ngo ndamubonye ntama w'Imana ukuraho ibyaha by'abari mu isi. Ariko uyu ntama w'Imana nawe yagombaga gusuzumwa akagaragara nawe ko nta nenge afite.
Haleluya. Eprove zose mubona, ibigeragezo byose mubona Yesu yanyuzemo bibanziriza urupfu rwe, yararimo n'intama w'Imana wari urimo asuzumwa, kandi ibizami byose yarabitsinze, asoreza ku kizami cya nyuma icyo yagiriye kwa Pilato, le magistrat suprême de l'Empire romain, niwe wari uhagarariye, ni magistrat yarahagarariye Kayizari. Au fait yagombaga nawe kwemeza ko Yesu nta nenge afite. Haleluya. Yego, iyo tubisoma utabisobanukiwe neza ntiwabimenya, ariko hejuru dose avuye hasi atsinda yageze kwa magistrat supreme mu rukiko rusumba izindi zose, naho basuzuma kesi ze zose, ibirego byiwe byose bamurega, birangira Pilato muri jurisprudence, ubushishozi bwa magistrat supreme, arebye neza. Haleluya. Kandi ijuru rirentervena kugira ngo hatagira impamvu ituma agira pressure, akaba yakora verdict itariyo. Sifa kwa Mungu. Mu ijoro rwagati umugore we w'umupaganikazi w'umuromakazi utazi bya Yesu asurwa na marayika, aramubwira ngo muri mu kizami gikomeye, kandi gikorwa umugabo wawe arimo ni igikorwa orchestré par le ciel, n'Imana nyir'ijuru igambiriye gukiza isi, kandi irayikirisha umwana wayo, kandi uwo mwana ni intama w'Imana, kandi pasika yo gucungura abantu inenge, kandi bigomba kuba official. Sifa kwa Mungu. Marayika abwira uwo mugore, amubwira ngo okay, bucya ubwira umugabo wawe ko uyu muntu muri imbere hari pressure z'abayuda, hari pressure za Empire Romain, kuko bose baramuregaga qu'il ne cède pas. Uyu muntu n'umukiranutsi. Sifa kwa Mungu. Haleluya. Buracya madame araza, okay, abwira umugabo we ibyo yeretswe mu ijoro. Pilato hari pressure, yabaza ba magistrat bagenzi be bakamubwira bati condamnere, abantu barabishaka. Yabaza abayuda bakavuga bati c'était un apostat, n'umuntu wigize ukuntu yashebeje Imana yacu, yigereranyije nayo, kandi ibyo biregi wacu bisaba condamnation byanga bikunda. Pilato yumvira injonction spirituelle, ngo ariherera aravuga ati munzanira amazi. Barayazana, aravuga ati baba aba magistrat bagenzi bange, baba abantu bose bari kumbwira, mwaba namwe abayahudi, ibintu muri kuvuga ça ne tient pas. Yes, ibimenyetso byanyu ne tiennent pas. Munzanira amazi nkarabe rero. Barayazana, Pilato arakaraba, adeklara aravuga ngo uyu muntu uko byaza kugenda kose il est juste. Haleluya. Ntama w'Imana. Haleluya. Udafite inenge. Sifa kwa Mungu. Haleluya. Iyo declaration rero, en fait, umwana w'intama iyo yamaraga gushimwa ko nta nenge afite, ubwo c'est l'abattoir. Yego, yajyaga gukinjwa. Yajyaga kwicwa, kandi akicwa umuryango wose umaze kuzana ibiganza byabo by'iburyo bakabishyira mu ruhanga rw'uwo mwana w'intama. Okay, akaba agiye gupfa we, nyamara arumziranenge, ariko yikoreye ibyaha by'umuryango. C'est ainsi niko byagenze mu isi y'umwuka. Jésus Christ bimaze gutangazwa gutyo, Dieu, Imana yafashe ibyaha byose guhera ku cyambere cyo muri Eden, cy'Adamu na Eva basuzuguye Imana, ibyaha byose byo muri Ancien Testament, ifata ibyaha byose ibyo abantu bakoze n'ibyo bazakora
ibiplaça sur Jésus Christ. Yangira ngo arapfa rero. Twajyanye? Yes. Oh hallelujah. N'ibyaha by'abari mu isi yari yikoreye, kandi kugira ngo abe umucunguzi wujuje ibyangombwa yagombaga gupfa, yagombaga kubizira. Ntabwo rero nta mwanya mfite wo kujya mu zindi development nyinshi, ariko muranyemerera turebe urwandiko rw'Abakolosayi, Colossiens, Epître aux Colossiens, igice cya kabiri. Ndasoma mbereye ku murongo wa 13. Mwebwe nimuza gusoma mwitonze, muze gusoma tout le chapitre, ariko nge munyemerere mbere ku murongo wa 13. Kandi ubwo mwari mupfuye muzize ibicumuro byanyu no kudakebwa kw'imibiri yanyu, yabahinduranye bazima na Kristo, yabahinduranye bazima nawe, imaze kutubabarira ibicumuro byacu byose. 14. Igahanagura urwandiko rw'imihango rwaturegaga, ikarudukuzaho kurubamba ku musaraba, kandi imaze kunyaga abatware n'abafite ubushobozi ibahemura ku mugaragaro, ibivuga hejuru kubw'umusaraba. Amen. Wow. Hano hari intambara yo mu buryo bw'umwuka, kandi ne episode. Izi ntambara ni intambara par episode. Episode rero igihe, yes, agace kari kagezweho ahangaha ni akangaka. Ejo twaganiraga na pastor ndamubwira ngo hari ikindi gice, dernière tranche, igice cya nyuma cy'intambara kirabitse nacyo. Iki kandi ndagira ngo mucyumve neza, Satani igihe yageragezaga Yesu yashakaga gukwepa urugamba rwo kumusaraba. Igihe yamutwaraga amazi iminsi 40 akamucukacuka ibishuko 4 bikarangira Yesu atsinze. L'Evangeliste Luc aravuga ngo umubi aramureka amutega ikindi gihe, aramubwira ati ninajua hari umunsi tuzakocorana. N'uyu rero Satani yarategereje, ariko twabonye ko no muri programu y'Imana iki gihe nacyo cyari kigenwe. Tugomba kumva izi ntambara muri monde spirituel, mu buryo bw'umwuka. Haleluya. Wow. Hano rero Yesu, iki gice cya mbere cyabanje kibanziriza iyi mirongo, Yesu yagaragaye nk'umwana w'intama, yagaragaye nk'intama bagiye gukemura, yacecetse nk'umwana w'intama, yatuje nk'umwana w'intama, wagira ngo nta ntege, nta gatege na gakeya afite. Yego, ariko ibihanura Yesu Kristo ntabwo bimuvuga gusa nk'umwana w'intama. Hari indi side, hari urundi ruhande rugaragaza Jésus Christ nk'intare yo mu muryango wa Yuda. Sifa kwa Mungu. Wamubonye ameze nk'intama wakwibeshya, ariko iyo avumbutse ameze nk'intare nabwo ibibazo biba bihinduye isura. Sifa kwa Mungu. Haleluya. Iyo usomye ubutumwa bwiza bwa Yohana, iyo abivuga neza, hari umurongo avugamo ngo Yesu avuga ijwi rirenga,
kandi icyo gihe nibwo aravuga ngo byose birarangiye. Haleluya. Byose birarangiye. Ahita ibintu biri fiziki, ibintu bifatika byari birangiye. Twinjiye mu hano, murambabarira ndakoresha amagambo y'intambara, ubwo Yesu yari yinjiye mu cyo bita contre offensive. Umwanzi yari yagukozeho un combat serré, hanyuma ndetse atekereza ko yagize icyo gutwara, noneho ukinjira muri faze nawe yo kumukarihira, yo kumurepusa, yo kumusubizayo. Hano Yesu rero yaramubwiye ati ibya hano birarangiye, tugiye muri combat spirituel, tugiye mu yindi faze, tugiye mu yindi round. Sifa kwa Mungu. Haleluya. Akazi kanzanye reyelema ngiye kujyana nagakora, kandi murabizi ko iki gihe niho umwijima wahise uza utwikira isi yose. Sifa kwa Mungu. Ibitare byose birasaduka, imva z'abera zirakinguka. Sifa kwa Mukozi. Ibi byose ni ibikorwa byari birimo biba, nyamara Yesu wagira ngo byarangiye, ahubwo akazi kari gatangiye. Akahe rero. Haleluya. Muri Kristo Yesu, what he was doing when he was dying for us. Niki tubonye aha, ofet Imana niyo yari ifitanye ikibazo n'abantu, yarabakundaga cyane, ariko icyaha cyari cyayitandukanyije nabo. Niko twabonye hano Paulo abivuga dans ce sens là, aravuga ngo kandi ubwo mwari mupfuye muzize ibicumuro byanyu no kudakebwa kw'imibiri yanyu. Uyu ni Paulo abwira Bikorinto, ariko none natwe turabiganira, aya magambo na yacu. Imana, haleluya, yabahinduranye bazima nawe. Hano Imana ubwo Yesu yarimo apfa, Imana yo yarimo ihindura. Haleluya. Abantu ibaha, ikora, yopera une transformation mu buryo bw'umwuka, kugira ngo abantu barabanzi bayo bimaze igihe bahinduke bayibere abakunzi. Icyo gikorwa Imana yarimo igikorera muri Yesu Kristo kumusaraba. Sifa kwa Mungu. Irimo igikora ngo itubabarira. Igikorwa cya kabiri, itubabarira ibicumuro byacu byose. Haleluya. Hanyuma ngo ihanagura urwandiko rw'imihango rwaturegaga. Mu Gifaransa bavuga ngo il a annulé le document qui nous accusait de n'avoir pas pratiqué ceci ou cela. Satani hano iyo Pawulo abivuga, c'est un écrit spirituel kandi ibyanditswe byose byahumetswe n'Imana, avuga que le diable, Satani muziko Bibiliya imwita l'accusateur, yari yarihaye akazi ko kuba procureur w'ibihe byose. Procureur, umushinjacyaha w'abari mu isi bose. Buri waremwe wese akamukorera un dossier. Le dossier ikajyamo ibyaha gusa, toutes les transgressions, ibyaha n'ibicumuro, ibintu byose bitanejeje Imana. Chacun de nous avait un tel dossier. Kandi iyo dossier ntiyabaga ibeshya, c'était vrai. Ntabwo Satani yabeshyiraga abantu kuko iyo baga barega byari byo, it was true. Ariko kuko Imana yari yagambiriye kuzababarira abantu bo mu isi yose ibinyujije Jésus Christ muri rôle ze, c'est notre avocat. Na avocat wacu kandi utsinda imanza zose. Buri byaha byose
Jésus-Christ est notre avocat devant Dieu. Kandi iyo yantervenye turatsinda. Why? Uwe agaragaza igikorwa cye akavuga ngo iki kintu kiraguye umuntu, je suis mort pour cela. Wari kukimuhanira, c'est juste, ariko naragihaniwe. Hallelujah. Iyi ni imvugo ya Pawulo. Ikindi gikorwa ikarudukuzaho kurubamba kumusaraba. Hano Dieu a chiffonné. Donc ibipapuro mu Rwanda ari umugabo ngo wigeze asuzugura amasezerano yari yabaye ku rwego mpuzamahanga, kubera ko yasuzugura avuga ngo si ibipapuro, ibyo bipapuro. Voilà. Izi document Dieu yazinyaza agaciro, azambura imbaraga, arazishifona kumusaraba. Ndetse ngewe nkiri igihe nigaga école primaire no muri secondaire, twebwe twandikishaga encre, twandikishaga ibintu bita plume et encre. Yes, encre yari amazi, sinzi ibyo yabagakozemo, hanyuma bagakora plume ugakozamo ukandika. Hari igihe wateruraga nabi ukazana encre nyinshi none bigasiba n'ibyo wari wanditse byose. Baguhaga icyo bita imbuvard. Nakantu kari kameze nk'ipamba washyiragaho kugira ngo ayo mazi adakomeza kwanduza. Yes, ikinwaza niko bakitaga mu Kinyarwanda, mu Gifaransa bakakita imbuvard. Oh, sifa kwa Mungu. Hallelujah. Ibyaha byacu rero byose nibyo bidosiye Jésus yafashe l'encre de son sang arabisibanganya, ce n'est plus lisible. Yes, gloire à Dieu. Ibi umwe mu baririmbyi bacu yabihimbye mu indirimbo aravuga ngo Uwiteka umucamanza iyo ambonyeho amaraso. Les autres lectures, ibindi bintu byigeze binyandikwaho byose perdent la valeur. Alléluia. Ngo ahubwo anyita ukiranuka. C'est la vertu du sang de Jésus-Christ. Chers amis, hallelujah. Imana ishimwe cyane. Hanyuma ngo kandi ibi birangiye, ngo kandi ibimaze, kandi imaze kunyaga abatware n'abafite ubushobozi. Voilà. Mungundire turebe iki kintu. Muribuka umunsi Dawidi ajya ku ntambara, yagerayo agasanga hari ikibazo gikomeye cyane. Hari le peuple y'Abafilistia, hari na le peuple d'Israël. Abisirayeli bari kera turi abana twakoreshaga ijambo bitaga umuntu wagize ubwoba, umuntu arakubwira ati ngwino tugire, hanyuma wamutinya ntuzi, utaza bakavuga ngo wanyunye, wagize ubwoba. Icyo gihe le peuple d'Israël yari yagize ubwoba, ariko le peuple Abafilistia bafite un géant, n'umuntu umwe kiri présenté, Goliath. None igihe kigeze baravuga bati no, ntitwirirwa tunarwana twese, twebwe dufite intwari yacu, namwe nimushaka umuntu umwe azi. Hallelujah. Aze bararwana ari babiri, ariko victoire irabiye ibihugu. Umufilisitiya natsinda, ubwo igihugu cyose cya Israel kiraba gitsinzwe. Umwisiraheli nawe natsinda, igihugu cyose cya Israel kiraba gitsinze. Aba bantu barepresentaga deux nations, ariko aribo bombi bagomba kurwana. Hano naho hari la nation céleste, ariko hari na le monde du diable, représenté par son chef. Hari na le monde spirituel, isi y'umwuka nziza, isi y'Imana yacu. Munyemerere mvuge ko
hari un stade, le stade de combat, c'était sur la croix de Golgotha. Ariko tout le ciel, ijuru ryose uwo munsi ryagombaga kureba iyo match, kuko c'était un match déterminant pour le salut de l'humanité. Noneho le monde diabolique nayo yagombaga kureba iyo match, kuko leur perte c'était une perte à jamais, c'était une perte éternelle. Niki Pawulo avuga hano? Pawulo hano arakoresha amagambo ya gisirikare. Aravuga rero ngo le diable yari afite des supporters. Abasupporters be c'était ses généraux et ses commandants. Nibo hano bavuga ngo nabanyabutware n'abanyabushobozi. Hallelujah. La victoire de Jésus-Christ yambuye Satani ubutware bwe n'ububasha bwe na ses commandants et ses généraux. Nibyo Bibiliya ivuze ngo irabanyaga. Hallelujah. Ibanyaga ubutware, ibanyaga ubushobozi, ibihindura nul. Amen. Ya. Mana yacu we, mureke turebe ikindi gikurikiraho. Haravuga ngo kandi imaze kunyaga abatware n'abafite ubushobozi ibahemura ku mugaragaro. Ibahemura ku mugaragaro. Mu kindi kinyarwanda baravuga ngo bityo Imana yanyaze bya binyabutware na bya binyabushobozi, none ibikoze isoni ku mugaragaro. Ya. Munyemerere tuzamukane tujye mu iyo stade. Muse n'abakingura amaso murebe. Jésus Christ izi operation zose yarari gukora successivement, arangiza imwe ajya ku yindi, arangiza imwe ajya ku yindi. Hano rero le diable est vaincu. Iyo un chef militaire atsinzwe, son armée iba impehe. Yewe ariko baba bagihari, ariko bataye agaciro bagahindura n'izina mu kinyarwanda bakabita impehe. Niyo chef wabo ataba yapfuye, yafashwe mateka, icyo gihe l'armée isigaye ni impehe. C'est une armée qui n'a plus de commandant. Noneho iyo bigenze gutya, sifa kwa Mungu. Alleluia. Ndagira ngo nifashishe une figure iza kubashoboza kubyumva neza. Igihe Elisa yafataga mateka ingabo z'Abasiriya akazifunga amaso, nibyo yazikoresheje musururu, niko abasirikari babyita, arazihambiranya, hanyuma ngo arabashuka ngo arababwira ati okay, muze rero nge kubereka aho Elisa ari. Kumbe abajyanye muri quartier general. Haleluya. Abajyanye muri quartier general y'ingabo za Israel. Bagezeyo babona bisanze imbere y'umwami wa Israel. Nuko hano Bibiliya iratubwira rero ngo Yesu, hari ikinyarwanda version ya Bibiliya ntagatifu yo iravuga ngo ibakurubana, ireza traîner, ibakurubana mu musafara wo kubamwaza no kubakoza isoni, ngo kandi ibikora ibereka umusaraba, kuko ku musaraba niho bari bamaze gutsindirwa. Bimeze ngaho hari abafana bari kuvuga ngo Satani wapfa umusaraba, yavuga ngo Satani wapfa umusaraba. Le diable akaryama na ses généraux na les diables zose niko bivuga, niko izindi ndimi zacu zindi zibivuga.
mu cyongereza baravuga ngo he made a public spectacle of them by leading them as captives in his victory procession. Iyi traduction y'icyongereza mwayumvishe neza. Donc ntabwo ari Satani wafashwe wenyine, yafatanywe n'abajenero be, afatanywa n'abadayimoni be bose. Jesus Christ icyo yakoze ngo abatwa akora un spectacle public, a public spectacle. Donc yo kugira gute, yo kubamwa leading them, abayoboye in his procession, victory procession. Yesu umunsi yakoze une procession victorieuse. Procession ni umutambagiro, umutambagiro wo kugira gute, w'ubutsinzi, umutambagiro wo kunesha. Uko Rayon Sport na APR yo byakinnye hano, imwe yatsinze indi, wa msafara abantu bose bafata imodokari zabo bakazirunda mu bafana bose b'ikipe imwe, bose bakagenda uyu mugi ukumva bahungabanyije. Niko msafara wa ushindi wa Jesus Christ, niko procession uyu mutambagiro Yesu Kristo yakoze wari umeze. Noneho ngo Satani n'abadayimoni n'abatware bose b'ingabo ze ngo bakozwe n'isoni. Sifa kwa Mungu. Haleluya. Yego ndabizi ko hari umuntu ushobora kuvuga ati ariko ibi bintu nibi. Amen. Le diable, c'est un ennemi vaincu. Yego. N'umwanzi ariko wagize gute? Vaincu. Il n'a plus de force. Nacyo gituma iyo tugabaho ibitero ni ibitero by'ubwiyahuzi. Azi ko atatsinda, il a été vaincu pour de bon. Yego. Abantu babaye batya rero ni ibyihebe. L'ennemi vaincu. Sifa kwa Mungu. Yaza comme accusateur. Niko Bibiliya itubwira. Igihe Mukristo yahuye na Apoloni Satani ngo aramubwira ati harya shobuja warancitse pe ubu waragiye. Ndaramubwira ati naragiye, nabonye umwami kurusha guhaka neza kandi wari warampemukiye. Nabaye mu bwami bwawe, ntubimenye ko ngukorera, ntubimenye ko nkwitangira, ahubwo ukampemba nabi ukanyica. Naragiye kandi nagiye gutagaruka. Ndiba aramubwira ati ese ntubizi ko nta mutware wakwemera ko abantu be bapfa kugenda gutyo, icyo ndakizi. Aramubwira ati ariko se ubundi fierté amafiere ufite nayahe ko shobuja uri kuvuga wamuhemukiye tekereza les offenses zose wagiriye ima ko zigirira na Jesus Christ. None rero urikoze uragiye ureze igituza ngo ugiyeyo. Mukristo arabyumva, arambwira ati kandi sorry nziko naho utangiriye urugendo n'ubundi warabahemukiye. Mwabyumvise, yamureze ibyaha bya kera amurega n'ibyaha by'iki gihe. Mukristo ngo aramubwira ati ahubwo uvuze biki? Numvisha mu byo uvuze hari ibyo wibagiwe, ngewe nzi n'ibindi, ariko hari ibanga mfite uvuga, uri kuvuga, uri kundinyisha. Kera yarabibabariye ku musaraba. Sifa kwa Mungu. Imana nishimwe cyane. Amen. Noneho igikorwa cya nyuma hano handitse ngo Imana yerekana ko Kristo abitsinze burundu, ariko hano mu Kinyarwanda cyacu banditse ngo ibahemura ku mugaragaro, ibivuga hejuru.
hari igihe dusoma ngo ibivuga hejuru. Ni ibivuga hejuru, ikivugo. Mu gifaransa niko banditse ngo il a fait en prononçant des oracles. Iwacu mu Rwanda, igihugu kera cyagiraga intambara, ikintu cyagaragazaga kutsinze ko wishe umubisha washyiragaho ikivugo. Hano rero Jésus Christ, haleluya, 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 ya ikivugo cye ni kiriya ngo byose birarangiye. Haleluya. Iri jambo byose birarangiye mu Kigiriki baryita tetelestai. Tetelestai ni izina rya comptabilité, ubundi rivuga ngo toutes les factures sont payées, il n'y a plus de dettes. Alléluia. Ukabibwira umuntu wari insolvable, ukabibwira umuntu amazina yaramanitse ari bihemu, ukamubwira ngo tetelestai, toutes tes factures, alléluia, je les ai complètement réglées. Alléluia. Nibyo mushiki wacu yaririmbaga, ushobora kugenda ureze igituza mu muhanda, tu es désormais libre, you are free, ufite umudendezo, nul ne t'accuse, nta muntu ukikurega. Sifa kwa Mungu wetu. Alléluia. Tetelestai, toutes les factures sont payées. Kiko nta muntu ukikurega, nta muntu uzakundegaho, kuko ibyo ari kukundegaho nabishoje, nabirangije. Sifa kwa Mungu. Bigatuma Paulo abwira Abaroma mu gice cya 8 ku murongo wa mbere akababwira ngo none abari muri Kristo Jésus ntateka bazacirwaho. Haleluya. Ils ne seront plus condamnés. Akongera akabibwira Abaroma mu gice cya 5 umurongo wa mbere akababwira ngo ikintu cyatumaga abantu bo mu isi batagirana amahoro n'Imana, c'est l'inimitié yari hagati yabo n'Imana. None iyo inimitié Yesu yayikuyeho ku musaraba. Le pont, ikiraro cyari cyacitse muri Eden, haleluya, gifata amahoro y'Imana kikayaha umuntu, n'amahoro y'umuntu akayakomora ku Mana. Le pont est rétabli en Jésus-Christ. Sifa kwa Mungu. Mana ishimwe cyane. Nziko ndimo nganira n'abitorero, iyo ndahangeze ahangaha, nous glorifions Jésus mu buryo bupfobye. L'Église n'accorde pas toute la gloire à Jésus-Christ au regard de son œuvre. Je suis proche du Congo, je suis proche de la RDC, niho navukiye, ni naho nevoliwe. Hari iwacu tunapenda kucheza. Iyo mbona rero kuri Pâques une église qui ne jubile pas, je m'imagine, est-ce qu'ils savent ce qu'ils célèbrent? Ese barabizi? Ese barabyumva? Ariko Imana ishimwe, Paulo yabibwiye Abakolosayi, ababwira ibintu Yesu yakoze. Ndimumurebe nk'uko Yesaya yabivuze, abantu batekerezaga ngo arimo aracumitwa n'Imana. Ahubwo ni mu burebe comme une victoire. Yesu Kristo ni shujaa. He is victorious. Biblia tubwira ngo na kubwa Yesu Kristo nous sommes plus que vainqueurs. Turushishwaho kunesha n'uwo wadukunze. Tuna ushindi ndani ya Yesu Kristo. Itorero iyo dufashe ibyo bintu byose tugomba kubivaloriza,
tugomba kubiha agaciro, tukanabihesha agaciro. Haleluya. Kandarike rero pastori, umuyobozi wacu, aze duhagaze. Niba wakurikiye neza, ndagusaba ngo usabe Imana izamure urushinge rwawe rwo kwishimira ibyo Yesu yakoze. Kandi intsinzi iryoha itangajwe. Nta ntsinzi yo gupfurika ngo bayishashe. Intsinzi iryoha itangajwe. Haleluya. Iyi ntsinzi niyo kubwira abantu bose Jésus Christ est vainqueur. Yohana mu gitabo cy'ibyahishuwe igice cya mbere umurongo wa 17 n'uwa 18, Yohana yaragiye mu yerekwa, ariko iyerekwa yaragiyemo ni iyerekwa rigendanye n'ibihe bibi bari barimo, kandi ibyo bihe bibi itorero ryari mu karengane gakomeye cyane, na Yohana ubwe yarakarimo. Yego, amagambo Imana imubwira hano ni amagambo de réconfort. Haleluya. Yohana yarababajwe n'abarimo bicwa, yego, bazira izina rya Yesu. Nawe yarimo aburagizwa, nubwo uko amakuru abitubwira bari bagerageje kumwica biranga, byanze noneho baramwegzira. Yesu. Patmo yari nka Guantanamo. C'était la prison bashyiramo abantu bananiranye pour des parias. Niho yarari. Ahari sifa kwa Mungu. Le vainqueur, le victorieux aramwiyereka. Arangije aramubwira ati pole kijana, pole John, pole mtumishi, pole kabisa. Aramubwira ngo witinya, ngewe ninazo funguo. Mfite ifunguzo, nigeze mpfa ariko narazutse. Haleluya, ndi muzima, mporaho iteka ryose. Kandi ibyo bintu uri mutinya ninge gisubizo cyabo. Ifunguzo z'urupfu n'izikuzimu nta wundi ukibifite, ni ngewe. Haleluya, ninazicunga sana. Amina. None no mu gihe kizaza. Amen. Haleluya. Niba hari abantu bakwiye kubaho mu byishimo, n'abakristo, n'abarokore, n'abacunguwe. Basta, karibu sana.